ikaze mu kiganiro cya none cyo guteka kuri Hotfuture TV yacu yizewe Isabelle Dusengimana uri kubasohoza. Uyu munsi tugiye kurebera mu buryo wateka ibiryo gakondo, ibiryo bya Kinyarwanda, ibiryo twita ibiryo bya Kinyafurika bifite umwimerere w'u Rwanda, bivuze ko nta birungo by'ibiryamo, nta mavuta ari buvemo. Ni ibiryo muzi kenshi cyane ku bantu bita abanisi nko mu by'ubunyano bajya babitegura umutima w'amasaka bagategura n'ibishyimbo n'imboga. Tugiye kurebera umwe uko wabitegura. Ni indyo nziza nawe wategura amafunguro yawe utegerejwe na mugihe cy'ubunyano cyangwa se ufite uburwayi runaka. Ni indyo ushobora kujya witegurira mu rugo iraryoha kandi rwose nta ngaruka yakugiraho. Ikaze kuri mwese. Yemwe we genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Ndabasuhuje cyane nimugira amahoro mwese Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda nawe muri hanze y'u Rwanda mwese. Basuhuje muri wenda mukagira ngo mugire amahoro. Hano dufite ifu y'amasaka. Iyi ni ifu y'amasaka atavangiye, amasaka y'umutuku. Turakenera kandi ifu y'imyumbati. Iriya ifu y'amasaka nkoresheje ni inusu. Inusu y'amasaka turayivanga mu kiro cy'ifu y'imyumbati. Bivuze ko amasaka abamo makeya, kereka ku muntu ukunda rukacara ya yindi y'amasaka menshi. Amasaka ushobora kuyagira menshi akaruta ifu y'ubugari. Tugiye rero kuyivanga ku buryo yose yivanga nta yo iganje indi. Ukabona ko amasaka yivanze n'ifu y'imyumbati, wa mweru w'imyumbati ugashira, ivanga n'iri bara ry'amasaka. Hanyuma rero ifu tumaze kuyivanga, ku ruhande dutetse amazi tuza gusongamo umutsima. Urabona ko amazi yahiye, turadahanura. Udahanura ni uburyo kugabanya amazi kugira ngo ataza kubamo menshi. Tuyashyira ku ruhande hanyuma kongeramo ifu. Tangira ugasonga. Usonge rwose tuwuhishe unoge hatarimo imirima. Ubu ni ko umutsima wacu ugiye. Hanyuma rero umutsima wacu rwose udufashe akanya turawusonga paka uhiye. Uruhande rumwe mfite urukoma, ngiye kuwarura nkoresheje urukoma. Gira gutya, kurikaho isahani ngiye kuwarujiraho kuwura gutya. Urabonetse ndi dukoresheje urukoma, turaza kugenda tuwumva tuwegeranya.
hanyuma ku ruhande dufite imboga. Izi mboga mwitegereze neza murebe ukuntu zisa neza, zirimo agasosi, ibishyimbo, imboga. Reka noneho mbereke uburyo izi mboga tugiye kurisha uyu mutsima, uburyo twaziteguye. Twagiye mu murima rero turasarura imboga za dodo, biba byiza kuzikoresha zikiri fresh. Usaruye ako kanya rwose ukahita uzitekera, niyo mpamvu babwira nti akarima k'igikoni ni ingenzi cyane kugira ngo ujye wirinda imboga zikiri fresh. Hanyuma rero imboga tumaze kuzironga neza, kuzisoroma no kuzironga, turakurikizaho kuzikata. Nabizi ko imboga zigira akamaro ku buzima, haba ku buzima bw'umutima, ku buzima bw'itembera ry'amaraso, ku buzima bw'umubiri muri rusange, kuko ziduha intungamubiri n'imyunyungugu dukeneye. Imboga zikaba nziza cyane ku bantu bifuza gutakaza ibiro, ku bantu noneho bafite ibibazo by'amadiyabete, imivuduko w'amaraso. Imboga bashishikarizwa kuzirya kandi z'amoko atandukanye. Bagira rwose imboga zihagije. Aho abajyanama cyangwa se abaganga b'imirire batugira inama yo kurya nibura ku buryo isahani turya kimwe cya kane kiba ari imboga, kimwe cya kabiri cyayo, kimwe cya kabiri kikaba ari imboga, hanyuma kimwe cya kane kikaba ari amaproteyine, ikindi kimwe cya kane kikaba ari ibitera imbaraga. Ibitera imbaraga ariko bikaba bikeye, nibwo uba uriye indyo yuzuye. Muri urwo rwego rero ku isahani tuza kuba dufiteho imboga nyinshi, ibishyimbo arizo proteyine, hanyuma tukagira n'umutsima ukacarara, umutsima w'amasaka n'ifu y'imyumbati. Ni indyo ya Kinyarwanda, indyo yuzuye, itarimo amavuta, itarimo ibirungo bindi, mbese ni indyo y'umwimerere, uwo ari we wese yaba yemerewe. Hanyuma rero imboga tumaze kuzikata neza mwabibonye. Ku ruhande twateguye ibishyimbo, muri isafuriya harimo ibishyimbo byamaze no gushya, kugira ngo murabibona. Icyo dukora rero turashyiramo umunyu, tugiye kugerekaho ziriya mboga, dushyiramo umunyu, twarangiza tugashyiraho imboga. Izi mboga ziraza gushya zihwane n'ibi bishyimbo, tuze kunyuzamo akamamiyo tubivanga kugira ngo zibe zivanze n'ibi bishyimbo. Ibyo nabwiraga ko rero indyo yacu iraza kuba yuzuye, kuko harimo ibirinda indwara by'izo mboga, hakabamo ibyubaka umubiri n'ibishyimbo, ibitera imbaraga n'uwa mutsima. Aburiye indyo yuzuye kandi ntabwo bigusabye ibintu byinshi. Turapfundikira dutegereze ko imboga zacu. Hanyuma rero imboga zacu zimaze gushya, tugiye kwarura noneho ifunguro ryacu, tube twarishyira ku meza. Umutsima tuwukata dukoresheje urudodo.
ubu buryo. Ngo muri kubibona. Hanyuma rero turakurikizaho gushyiraho za mboga kuri wa mutsima muri ubu buryo. Rero muryoherwe umutsima wacu twategura. Hanyuma rero ubwo rero abantu mukunda kurya ibiryo bya Kinyarwanda ni karibu turyoherwe. Umutsima uryoshye umeze neza cyane, imboga ziryoshye. Tugakomeza gutyo gutyo. Twariye rero indyo imeze gutya, umutsima ndetse n'imboga n'ibishyimbo, rwose niyo na za ndwara za hato na hato ziterwa wenda n'imirire mibi, urabona ko wariye neza cyane. Mutwakeho ntugacike. Reka mbasabe mukore subscribe niba mutarayikora, kandi mbifuriza ibihe byiza. Nongera mbasaba gukora subscribe nuko abantu batarayikora. Bye bye, mukina amahoro y'Imana. Yemwe we, genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye.